turabashuhuje nshuti bakunzi bacu muduteze amatwi aho muherereye mu bice bitandukanye turi ku mugoroba wo kuri uyu wa kane tariki cumi n'imwe z'ukwezi kwa karindwi umwaka ubihumbi bibiri na makumyabiri na kane tugarutse tuzanye amakuru mashya amakuru agiye kwibanda ku nambara karundura ikomeye yongeye guca ibintu hagati inyeshyamba zumutwa wa emu makumya na gatatu ndetse n'igisirikare cya kongo e frdc ibintu byakomeye ibintu byahinduye isura ikibuga mpuzamahanga cya goma cyagabweho ibitero bikomeye cyane ingendo zahagaze ari nako leta irimo irashinza inyeshyamba z'umutwa wa 23 na gatatu kurenga ku gahenge katangajwe na leta zunze umwe zaamerika kuri ubungubu ibirindo bitandukanye bya M23 na gatatu harimo gusukwa amabombe harimo gusukwa ibisasu biremereye ari nako tukubwira ukuntu perezida wa kenya dr William ruto yamaze kwirukana abaministri bose agasigaza umuminisitiri umwe ese abayirukanye nabahe ese uyasigaje nubuhe ibibaye nyuma y'uko mu minsi ishize imyigaragambyo karundura imyigaragambyo yamaganaga itegeko nshinga ryazamuraga imisoro yaciye ibintu ikagwamo abarenga mirongo itatu ari nako abarenga mirongo itanu bayikomerekeyemo kuribungubu muri kenya ibintu byakomeye ibintu byahinduye isura turakomereza ku karundura imaze igihe ica ibintu hagati yangabo z'uburusiya ndetse na ukureni urugamba rwongeye kuvugi abatari bakeya igisirikare cya ikureni cyamaze guhabwa indege karabutaka zo mu bwoko bwa f cumi na gatandatu leta zunz umwe zaamerika zavuze ibyo zigiye gukora abafaransa bavuze ibyo bagiye gukora wowe icyo nkusaba ni munsi ya videwo ugakanda subscribe ubundi amakuru yacu tukakugezaho uko bwije nuko bukeye noneho ibintu byakomeye ibintu byahinduye isura ku butaka bwa repubulika demokarasi ya kongo

urugamba rwongeye guca ibintu ingabo za kongo kinshasa zirimo kunyanyagiza ibisasu biremereye ku birindo bya M23 gatatu guhera mu rukerera rwo kuri uyu wa kane imirwano ikomeye yongeye kwimvikana mu duce dutandukanye by'umwi ariko imirwano irimo irumvikana muri teritwari ya masisi dereko ariho imirwano irimo iraba mu gihe teritwari ya rucuru na nambara irimo irahabera teritwari ya nyiragongo na ntambara irimo irahabera teretwari ya rubello nta nambara irimo irabera ahubwo imirwano kandura irimo irumvikana muri teretwari ya masisi faridese biciye mu itangazo yasohoye umuvugizi wayo mu ishami rya gisirikare rietona koroneri nshigakeke Gireme yavuze ko ingabo z'u Rwanda yise ibyihebe zatangije ibitero byo kwiyahura mu bice bitandukanye byumwihariko hariko yo Colonel Kayike Gereme yavuze ko mu masaha yo mu rukerera ibirindo bya e FD bya e FRDC byagabweho ibitero anashimangira ko byakozwe n'ibyihebe bya e M23 we yita ko ari ingabo z'u RDF ni umusirikare yavuze ko biherereye mu midugudu ya Nyange ndetse na gace ka Mati biherereye muri mirometero bibarwa muri mirongo inani uvuye mu gace ka Kicanga ndetse muri gurupama ya Bushari mu koto ibyo yabivuze avuga ko bishe agahenge kari karatanzwe na leta zunzumwe za Amerika FARDC ivuga ko guhera ku cyumweru gishize mu makumya na gatatu yibasiye ibirindo bitandukanye bya FDL Sade ingabo z'u Burundi inashimangira ko ibi byakozwe nyuma yuko Perezida kisekedi yaramaze amasaha makeya agaragaje ko nahitwa imatemba mu gace gegereye agace ka Gasegese, gerere mu birometertero cumi na bibiri hagabwe igitero gikomeye cyane kugeza ubungubu ntacyo Leta zunze Ubumwe za Amerika ziravuga ku waba wishe aka gahenge gusa kuwa gatanu Icyumweru gishize hari amakuru yagiye agagara Yafu gaga ku, ya ta irimo Iri mo iri bi, e makunya na gatatu. ariyo yanze kubahiriza aka gahenge k'ibyumweru bibiri icyo yakora washingitoni ntago iratangaza ibyo yakora mu gihe aka gahenge kaba gashenywe gusa amakuru ahari ni uko leta y'icyinco isa nayo yiteguye gukoresha inzira za gisirikare mu kwirukana abarwanya b'umutwe wa emu makumyabiri na gatatu nk'uko byashimangiwe n'umuvugizi w'igisirikare cya kongo meja genero siriviya itenge wabicishije ku rukuta rwa ekisi akerura akavuga ko leta y'ikintu cyasa yamaze gufata umwanzuro w'uko nta nzira y'ibiganiro izagirana e makumyabiri na gatatu ahubwo izakoresha imbaraga za gisirikare mu kwirukana emu makumyabiri na gatatu amakuru kandi aturuka ku kibuga cy'indege cya Goma aravuga ko kuva ejo ku wa gatatu indege indege ziva butembo iziva ibeni zidafi zifite ikibazo gikomeye cyane cyo kugenda abadureveri bamenyesheje inzira ko ntago irimo irakunda bitewe na gps umunyamakuru wegereye leta avuga ko amasoko menshi yemeza ko inyeshyamba za emu zaba zangije sisitemu ya gps iherereye mu mujyi wa goma ibeni ndetse na butembo twashatse twashatse by'agateganyo ingendo zerekeza igoma ubutembo turacyiruka bigoye muri Beni turatekereza ko gps yavanweho mu bice bimwe na bimwe by'umwihariko muri mu bya garandi nofu ndetse na garandi nofu kivu uyu ni umwe mubegereye sosiyete y'indege ya goma butembo nubwo bivugwa gutyo amakuru nta rwego na rumwe rwa leta ruriayemeza gusa ikibuga cy'indege cya goma biravugwa ko ubu ingendo zijya muri ibibice zamaze guhagarara ni ibigiye ahagaragara nyuma yuko hashize n'iminsi bivugwa ko muri sisitemu yo kuri iki kibuga cy'indege cya goma hinjiwemo n'abantu bakomeje kugenda bakoresha izi ndege bakazitwara mu bice bitazwi nyamara ubusanzwe izi ndege ngo zari zisanzwe zigenda kandi uko bwije n'uko bukeye iki kibuga cy'indege cyakoreshwaga kandi bikanagaragaza ko kuri ubu ngubu haba hari icyaba cyarinjiye muri sisitemu ikoreshwa kuri iki kibuga cy'indege ibi bibaye kandi mu gihe muri Beni hari amakuru mabi avugwa ku musirikare wa Afurika y'epfo waba warapfiriye muri ibi bice amakuru avuga ko igisirikare cya repubulika ya demokarasi ya kongo cyemeje ko impanuka yatwaye ubuzima bw'umwe mu ngabo zacyo zohereje muri repubulika ya demokarasi ya kongo igisirikare cya afurika y'epfo sandifu kivuga ko uyu musirikare woherejwe muri repubulika ya demokarasi ya kongo mu butumwa bw'umuryango w'abibumbye yagize ibikomere byamuhitanye byatewe byatewe na garinade yaturikiye hafi y'aho bari bafite ibirindo hariya muri Beni mu burasirazuba bwa kongo ibi bikaba byarabayeho uwa mbere tariki umunani nyakanga ibihumbi buriya makumyabiri na kane itangazo sandifu ivuga ko hamenyekanye neza icyateje iraturika rya gerinade ariko akanama gashinzwe iperereza ka sandifu katangiye ubushakashatsi ngo hamenyekane uko byagenze ni mu gihe hari andi makuru yavugaga ko uyu musirikare yaba yiyahuye igisirikare cya afurika y'epfo gikomeza kivuga ko amazina ye azatangazwa mu gihe mu gihe inzira zose inzira zose zo gucyura umurambo uyu musirikare zizaba zamaze kumenyekana minisitiri w'ingabo wa afurika y'epfo uyu ni anje mutomboga avuga ko ingabo zabo ziri ku butaka bwa leta y'icyinjcasa ziri mu ngabo z'umuryango w'abibumbye ziherereye mu bice bitandukanye kandi zirimo gukora akazi kabo nk'uko bisanzwe andi makuru ataremezwa neza nyamara akomeza gucicikana ku mbuga nkoranyambaga avuga ko uyu musirikare wa Afurika y'epfo yitwa uyu ari mede genero ops w'imyaka mirongo ine n'itandatu bivuga ko yaba yiyahuye bigaragara amashusho yatangiye gucicikana ku mbuga nkoranyambaga agaragaza uyu musirikare arimo araseka kandi ari kumwe n'abandi bagenzi be aho bari bafite ibirindo hariya mu misozi ya beni gusa ibi bibaye nyuma yuko kimwe cya kabiri cy'abasirikare ba leta y'icinshasa bari muri birabice barimo kuhavanwa bazanwa muri kivo y'amajyaruguru bitewe ahanini kuba leta y'ikintu itasa ikomeje gukora impinduka zikomeye cyane zo gufata abasirikare bari buriya bice byo muri kivu y'amajyepfo ibazana hano kivu y'amajyaruguru abari mu ntara ya ituri ibeni ndetse na buniya na warikare bose ikaba ikomeje kubakura muri bira bice ibazana hano ku kibuga cy'imirwano nubwo bimeze gutyo makuru yacu reka tuyakomereze ku nambara karundura ukureni yatangiye guhabwa indege zo mu bwoko bwa f cumi na leta na leta zuumwe z'amerika za umuryango ubutabarane bwa gisirikare mu bihugu bituriye amajyaruguru y'inyanja ya Antarctique otani watangaje ko ibihugu biwugize byatangaje ko bigiye guha ukureini indege zo mu bwoko bwa f cumi na gatandatu ni ibyatangajwe mu nama y'iminsi itatu y'abakuru b'ibihugu ba otani iteraniye iwashingiton muri leta zunze umwe za amerika ni inama ifatwa nk'igamije guha icizere abategetsi b'ibihugu bigize otani bahangayikishijwe no, ku... no kureba no Na, no kureba ko perezida jo bayideni afite imbaraga zo kuyobora bayideni w'imyaka mirongo inani n'umwe yugarijwe n'igitutu cy'abantu bagenda biyongera mu vi, ishyaka rye ry'abademokarati n'abatera inkunga uburyo bamusaba kwivana mu matora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe mu mpera z'uyu mwaka ubwo yagiraga yagira iyo aganiraga na bagenzi be mirongo itatu n'umwe bitabiriye iyi nama bayden yasabye kurushaho kongera ubumwe butera inkunga yukureni mu gihe iri mu ntambara n'uburusiya yavuze ko badashobora kandi ko bazarinda buri santimetero y'ubutaka bwa otani kandi ko bazakoresha umuvuduko w'igisirikare perezida wa leta zunze ubumwe za amerika yanatangaje ko donati turampu donati turamp mu Buholandi byatangiye kohereza dani marike Buholandi byatangiye kohereza abasirikare muri ukuri n'indege zo mu bwoko bwa efucumi na gatandatu zakorewe muri leta zunze ubumwe Amerika ku rundi ruhande donati turamp uhanganye na baydeni avuga ko ikibazo cya ukuri cyaoroshye cyoroshye ko yahita ukureni kwemeza ko igiye kuba igihugu cy'uburusiya bigatuma intambara ihita irangira kuri ubu ngobo ibintu bikomeje gukomera ibintu bikomeje kurushaho guhindura isura intambara ikomeje kurushaho kugwamo abatari bakeya by'umwihariko n'intambara uko bwije n'uko bukeye ihindura umuvuduko intambara igakomeza kurushaho kugwamo abatari bakeya inkuru reka tuyisoreze kuri polisi ya sudani yepo yarashe yafashe imodoka ijana zibwe nyuma yuko nyuma yo kwambutswa ku mupaka ziturutse mu bihugu mu bihugu bihana imbibi by'umwihariko muri sudani ya ruguru ubuyobozi bwa sudani y’Epfo bwatangaje ko bwafashe imodoka zirenga igihumbi zinjiye muri iki gihugu mu buryo bw'ubujura umuvugizi wa polisi ya sudani yeppu uyu akaba ari meja genero daniel justin yatangarije radiyo radiyo tamazi ko uyu ko ko nyuma y'uko intambara itangiye hagati ya sudani ya ruguru imodoka nyinshi zinjiye muri sudani y'amajyepfo cyane cyane uduce duhana imbibi nk'uduce twa Aweri mu majyaruguru ya ba mu majyaruguru ya bahari muri gazayeri jasitini yasobanuye ko iyi ntambwe yo yo gukumira ibyaha byambukiranya imipaka bikorwa binyuze mu bufatanye bw'ibihugu bahanahana imbibi nk'uko biteganywa n'amasezerano aherutse gusinywa ati ibyaha byambukiranya imipaka icuruzwa ry'abantu kwinjiza magendu no kunyereza amafaranga ni bimwe mu byaha inzego za polisi zo muri afurika y'uburasirazuba zifitanye gukemura biciye mu nzira z'intambara bivuze ko mu minsi yashize itsinda ry'abashinzwe umutekano basudani bageze Ijuba, maze bakora inama yere inama yerekeye ku Modoka zinjiye muri sudani yepfo mu buryo butemewe n'amategeko nubwo hafashwe imodoka nyinshi. umuyobozi mukuru muri ambasadi ya sudani ijuba yohana muhammedi osumani yemeje ko ubujura bukwiriye abajura bakwiriye intambara zo muri korea. ya muri muri mu karere na sudani ya ruguru bakira imodoka nyinshi yavuze ko ubutegetsi bwa sudani iyo batanze amabwiriza abahuza kwandikisha imodoka iyo ari yo yose ituruka muri sudani iya ruguru mu ntambara bahanganyemo ibintu kandi ntibikomeje kugaragaho kugarukaho n'ibinyamakuru bitandukanye aho bikomeje kugaragaza ko mu gihe nta gihindutse n'ubundi ubujura bwambukiranya imipaka bwakomeza kwiyongera kuko ubu amakuru ari hanze nuko indege zo mu bwoko bwa ef cumi na gatandatu ef cumi na kane izi ari drone nshyashya bivuga ko leta y'ikinshasa nayo yaba igiye kwakira nyuma yuko ishoye amafaranga ikagaragaza ko yiteguye gukoresha ingufu za gisirikare mu guca agasuzuguro Kin bu zubu ganda yupi dfa ni zurgu an ko ara ko ibi bihugu. ari byo byinjiye ku butaka bwa repubulika iharanya demokarasi ya kongo ibintu bikomeje gukomera ibintu bikomeje kurushaho guhindura isura ku butaka bwa repubulika demokarasi ya kongo abasenga musenge kuko intambara ikomeje kurushaho guca ibintu intambara ikomeje kurushaho kugwamo abatera bakeya hari n'abadatinya kuvuga ko nihatagira igikorwa gatatu iraza guhuranakaga gakomeye cyane kubwo leta y'icinshasa ikomeje gushora amafaranga adasa nzwe igura intwaro mu bihugu bitandukanye murabizi ko miliyoni mirongo irindwi n'umunani leta y'icinshasa yerutse kuzitanga muri burugariya ikagura ibifaru biza bisanga ibifaru ijana leta y'icinshasa yaguze ubutaka bw'igihugu cy'ubugande bikanavuga ko perezida kisekedi yaba akomeje gushimangira umugambi wo kutagirana ibiganiro na, ibi na em ahubwo agakoresha ingufu za gisirikare mu kurimbura no mu kwirukana m gatatu dere ko izi nyeshyamba za m tu nazo zatangaje ko zizarwana paka kugeza ku munota wa nyuma ariko nazo zitazigera zigirana ibiganiro na, ibi na perezida kisekedi ngo kuko akomeje guhonyora ubu renga nzira bwa muntu akomeje kwica akomeje kugambana uko bwije n'uko bukeye